umunyamakuru Okim wo kuri Dynamic TV show saa 5 z'ijoro yari atashyiwe Kicukiro avuye kuri Great Hotel, aho yari ari kumwe kuri Great Hotel, yari ari kumwe na Karabo K'Imana, ari kumwe na Muvunyi, ari kumwe na Isiaka manager na P Onika. Noneho aba bose bari bari kuri Great Hotel. Hanyuma noneho bigeze saa 5 z'ijoro uyu mutipe Okim arataha, aravuga ati ndatashye. Uyu Okim rero yari afite ibikoresho byose by'akazi. Hanyuma muri ibyo bikoresho byose by'akazi nta kintu kimwe batwaye usibye telefone gusa yangiritse. Hanyuma rero uyu nguyu Okim yatewe n'abantu baramukubita, bamuteragura ibyuma cyane cyane mu musaya. Bamukomerekeje ahita ajyanwa klinike Kicukiro. Muvunyi ariwe munyamakuru wa mbere wageze kuri 3D TV Rwanda, akaba ari channel witwa Mike, umwe ufite Mike Fashion. Iyi channel nyine yayihayeho akazi umuntu wa mbere bitaga Muvunyi. Muvunyi yarakoze, arakora. Iyi 3D TV Rwanda iraguka cyane kuko yarayikoreye pe, iraguka bikomeye. Noneho nyuma baza kugirana ubwumvikane bukeya, Mike nande na Muvunyi. Hanyuma noneho Mike asezerera Muvunyi, aravuga ati rero bugiye ushakira ahandi akazi, njye nawe nyine ntabwo bishobotse. Kandi ibyo bintu bibaho, ntabwo akazi wahawe ari ngombwa kugira ngo wenda ngo hagume. Hari igihe mugira n'ikibazo umwe agacize n'undi agacize. Uyu Muvunyi rero arasezererwa kuri 3D TV Rwanda. Asezerewe nande? Asezerewe na Mike. Ajya gukorera kuri Shine no kuri Muvunyi TV show. Okim nyine bataraguye ibyuma niwe yatwaye Eminyawe na Jihad. Abakuye he? Abakuye kuri 3D TV Rwanda. Murabizi ko Jihad na Eminyawe bakoreraga kuri iriya channel. Hanyuma naho bikavugwa ko Okim yari afite gahunda yo kuba yagira gute, yo gusenya cyangwa se guhanaguraho neza burundu 3D TV Rwanda yande ya Mike. Kubera ko ngo Okim ntago yishimira, nta nubwo bimushimisha kubona ngo agasuzuguro ngo Mike ngo agira mu buryo ngafata ngo abakoresha be nabi. Urumva Okim ngo yababajwe nuko Mike afata abakozi be nabi, akabasuzugura ngo akabirataho ku buryo abasezerera nabi nk'intuza nyine nk'ibintu biraho kandi baramukoreye. Muvunyi yagisezererwa kuri 3D TV Rwanda, hahise hajya afata ku mavuta ava kuri Flash TV. Kubera ko ngaha ntuza uyu ufata ku mavuta yahembwaga amafaranga ngo make cyane. Nagize amahirwe Mike rero ahita agira gute, ahereza afata ku mavuta akazi kuri 3D TV Rwanda. Murabizi neza ko ari ukuntu banavugaga ngo 3D TV Rwanda ngo ni yande, ngo ni yafata ku mavuta, kumbe ni ya Mike Fashion. Noneho Mike yamaze guhereza ntuza afata ku mavuta akazi kuri 3D TV Rwanda, fata ku mavuta amaje nyine kumva ko nyine amaze kubyimba. Hanyuma noneho arayikorera. Hanyuma noneho akorana nande na Uzabakiriyo Sipiriyani ariwe Jihad. Murabyibuka nabyo, Jihad yakoranye na fata ku mavuta kuri 3D TV Rwanda. Hanyuma noneho uyu Jihad murabizi ko yari yarakubiswe byatari, yari umukinnyi wa filime byaranze kumuhira. Hanyuma noneho agirirwa amahirwe agira gute, abona akazi hariya. Ariko mbere yo kujya kuri 3D TV Rwanda, uyu Jihad yari atunzwe n'uwo bita Semuhungu. Icyo gihe ari umudiaspora muri Amerika, amuhereza buri kimwe cyose, amuha ku mafaranga agira gute nyine amufasha nka mugenzi wabo bahuje ukwizera. Jihad rero ageze kuri 3D TV Rwanda karafatwa, yarahatwitse pe. 3D TV Rwanda irazamuka cyane ndetse cyane. Nuko hanyuma rero aza gukorana na Okim, akorana na fata ku mavuta na Eminyawe, aza kubiyungaho. Noneho P Onika yahise ajya gukorera ku Rugendo TV. Yicana akaba ari witwa
Kamana w'umurokore. Ni ukuvuga ngo iyi Urugendo TV P Onika niho yagiye gukorera kuri channel y'Urugendo TV ya Kamana w'umurokore, ko hacaho n'ibiganiro nyine bimeze nk'iyobokamana binafasha. Hanyuma noneho Okimu yaje kugirana ikibazo na Mike. Hanyuma noneho amaze kugirana ikibazo, Mike nawe aramusezerera. Hanyuma kuri 3D TV Rwanda hasigaraho Jihad na Eminyawe na Fata ku mavuta. No Kimu yahise agenda gute? Yahise agenda bamwirukanye. Kumva ko amaze kumwirukana kuri 3D TV Rwanda, ahita aragenda ajya gufungura channel ye yitwa Dynamic TV Show. Uyu niwe yamwirukanye nabi, yumva nyine arababaye. Urumva nk'umuntu nyine uvuye ku kazi yirukanwe, ntabwo aba afite umutima mwiza. Hanyuma ubwo yari amaze kwirukanwa kuri 3D TV Rwanda, aragenda ashinga iye yitwa Dynamic TV Show. Arakora biranga, views zirabura, abasabu barabura. Hanyuma noneho Okimu abonye ko byanze, ahita yegera umukire. Ashaka umukire, aramwegera, amwereka projet, amubwira ukuntu byose bimeze, kundi gahunda zose zimeze. Aramubwira ati rero tuzanye Jihad tukazanya na Eminyawe nafata ku mavuta. 3D TV Rwanda yasenyuka, yamara gusenyuka noneho twebwe Dynamic Show ikagira gute? Akaba twe dusigara dukora twenyine. Rero mba tubonye amafaranga abantu tukabazana, tukabagura, tukabazana, twagera kure. Umukire ahita yumva igitekerezo nicyo, aravuga ati wow, ibintu nibyo, noneho reka menemo amafaranga. Umukire abamenyemo amafaranga. Hanyuma noneho bahita kubita Jihad kontra azayahembwa ku kwezi miliyoni y'u Rwanda, na amafaranga menshi. Hanyuma noneho ahabwa n'imodoka ifite agaciro ka miliyoni 12. Iyo modoka ariko ayihabwa azajya agenda yishyura make kugeza birangiye. Bishoboke ko ubu byaranarangiye, amadeni ashobora kuba yarayirangije kwishyura. Hanyuma rero imodoka ihabwa Jihad nk'umuntu wari ushaka imodoka, nk'umuntu bari bazi ko akunda imodoka. Jihad yayakiranye na yombe. Hanyuma akajya akora yishyura kugeza birangiye. Jihad rero yahise serera nyine, urumva ko nyine yarabonye ahantu ari amafaranga, abona ahantu bagiye kumufata neza, amafaranga arabonetse, imodoka irahari, ahita asezera kuri 3D TV Rwanda ajya kuri Dynamic TV Show gukorana nande na Okimu. Ubu kamarade ari kubarizwa hehe? Kuri 3D TV Rwanda no kuri 50 to 50, aho Nkundi neza nyine Jean Paul yakoreraga mbere yuko afungwa. P Onika rero na kamarade ubwo barakoranye nyine. Hanyuma noneho uyu nguyu P Onika yari kumwe na Muvunyi wakoze kuri 3D TV Rwanda, na Okimu wakoze kuri 3D TV Rwanda. Urumva abo bose ubwo nyine bari kumwe hehe? Kuri Grit. P Onika na Muvunyi na Okimu abo bose bari kumwe, kandi bafite gahunda nyine imwe yo kugira gute? Yo kurwanya Mike. Paka 3D TV Rwanda igize gute? Isenyutse. Ku buryo buri munyamakuru wese Mike ashyize kuri 3D TV Rwanda bakabona nyine atangiye kuzana ibintu birenze, nyine babona nyine itangiye kugira, bazajya bagira gute? Bazahita bamukuraho, bamugure cyangwa mujyana n'imuguzindi channel nyine bazaba bateguye. Niyo gahunda bari bafite. Gahunda bafite niyo nko guhirika 3D TV Rwanda ya Mike, kubera ko uyu Okimu yahavuye bamwirukanye kandi ntago byamushimishije, byamuviriyemo urwango n'ishyari. P Onika rero na Okimu na Muvunyi ngo bakareba nk'umuntu ugiye kuri iyo 3D TV Rwanda bakamushukashuka ku buryo hamukura, noneho bakamushikisha n'amafaranga n'ubutunzi nyine, bakamukurayo bakamujyana ku zindi channel cyangwa bakazimujyana nyine ariko adakoreye kuri 3D TV Rwanda yande ya Mike. Noneho rero ntuza uyu Skayitu nawe murabizi ko yaramaze kumenyera kuri 3D TV Rwanda. Hanyuma noneho uyu muhungu barongera nawe baramushuka bamukurayo, niko bivugwa. Bamaze kumukurayo, urumva kandi yaramaze gufatisha, amaze kuva yantuza ngo icara wige, yantuza arimo gutwika byatari, nawe bamukurayo. Urumva ko nibimeze nk'ahari urwango nyine, ni ibintu by'inzangano bafite
mu mitima y'abantu bana sinzi tu ya content ya icara wiga ya Skype murayibuka rero uyu mutipe nawe bagize gute bamukuye kuri 3D TV Rwanda bamujyana hehe ku Nyange TV show agezeyo biranga icara wigira homba urumva kandi ngo baramukuyeho bazi ko nyine ngo bahimye ngo 3D TV Rwanda batazi ko bahimye na Skype nayo yabigendeyemo hanyuma rero birangira icara wiga igize gute ihombye. Ubu ngubu rero Romeo ni uri kuri 3D TV Rwanda. Pionika rero wakuye ku Rugendo TV ahabwa akazi kuri 3D TV Rwanda agakorana na Kamarade na Romeo. Hanyuma rero Jo Muvunyi, Okimu na Isiyaka manager na Karabo K'Imana bari bagiye nyine kuri Grit gukora ikiganiro. Mu kiganiro bakoze rero Isiyaka manager yavuze ko yavuze kuri Philipita na Irene nyine ariko byandi nyine byo gusererezanya wenda hari bigize babivuga mu kiganiro ariko bitakanganye cyane. Ntabwo turamenya impamvu ya Okimu kuba yagize gute yatatswe n'abagizi bana ku buryo bashaka kumwica. Ni ibintu biteye ubwoba guys. Karabo K'Imana rero mu kiganiro yaragikoze kirarangira saa 12 nyine Karabo K'Imana afata moto aritahira aratahagiwe. Hanyuma Pionika, Muvunyi na Okimu basigara kuri Grit Hotel banywa akantu nyine wenda agafanta cyangwa icyo ariko basigaye kuri Grit Hotel. Hanyuma no Pionika akaba ari umukozi wa 3D TV Rwanda. Okimu na Muvunyi bakaba bakunda kwataka abantu bagiye gukorera kuri 3D TV Rwanda. Murumva Pionika ni umukozi wa 3D TV Rwanda. Hanyuma noneho akaba yari kumwe na Okimu na Muvunyi kandi abo bombi bakaba barwanya 3D TV Rwanda. Kandi bose bari kumwe aho ngaho kuri Grit. Bashaka kuba baramugiye mu matwi bakaba bari kuganira nawe kubwira ati rero have turaguha handi turaguha akazi iki bari muri ibyo kubera ya ntego barafite nyine kugira ngo babuze amahoro n'amahwemo Mike. Hanyuma rero ntago tuzi ukuntu byagenze nuko Okimu arataha aravuga ati ngewe amasaha ndabona yakuze reka ntahe. Ubwo yabwiraga Muvunyi nande na Pionika arataha. Hanyuma Okimu rero atashye amasaha nyine yaramaze gukura arataha amaze kugera iwe mu rugo atarafungura urugi nyine ageze ku gate. Hanyuma ariko ngabona umuntu aturutse imbere yambaye umupira w'umukara wa jumper y'umukara abamuturutse imbere. Amuturutse imbere umutima ngo uramurya avuga ati si uyu muntu nturutse imbere ni muntu ki. Nibwo yamubwiraga ati yewe urinde bimeze bite niki. Umuntu ngo ntiyasubiza kugira ngo asubize ahubwo agenda akomeza kugira gute kumusatira kuza amwegera. Noneho Okimu hagati ya Okimu n'uwo muntu harimo nk'intambwe zigera muri 4 cyangwa 5. Hanyuma noneho ari kumva ko yahise reba muri telefone ntiyanamenya ko inyuma hari abandi bantu baturutseyo. Arangije Okimu nyine akomeza gutumbira wa muntu inyuma yahaturutse abandi bantu. Hanyuma baraza bamufata mu ijosi bamukubita hasi batangira kumuteragura ibyuma na undi w'imbere nyine nawe baraje arabafasha bose batangira kumwataka bataka Okimu. Bamuteragura ibyuma mu mutwe mu musaya hafi na nyira mu bivumbi kuri wa mutsi niho bamanugaraga bashagira ngo nyine bahashwanyaguze. Hanyuma rero bamuteragura ibyuma nuko bamusiga aho ngaho bazi ko ageze gute bazi ko yapfuye barigendera. Hanyuma telefone y'uyu Okimu yarangiritse bikomeye cyane. Maze kwangirika noneho bo bagiye bazi ko umuntu yamaze gupfa tayari byarangiye. Kumbe umutipe ntago yapfuye. Hanyuma rero noneho kugira ngo Okimu atabarwe byagenze gute kugira ngo bimenyekane. Muvunyi urumva ko Muvunyi bari bamaze gukorana ikiganiro kuri Grit na ba Karabo K'Imana na Pionika nyine. Hanyuma noneho uyu Muvunyi we ashyiraho ikiganiro kuri channel abona uyu Okimu nta kiganiro ya uploading. Aravuga ati si umutipe twavuganye ko ari bugishireho isayini akaba nta kintu yashyizeho byagenze bite. Nibwo yagerageje kumuhamagara rero amuhamagaye aramubura telefone ntibyakunda.
ntiyanacamo. Hanyuma noneho yumva aravuga ati umuntu ko yatashye twari turi kumwe byagenze bite, kuki yatashyizeho ikiganiro kandi twabyumvikanye. Amubuze kuri telefone nibwo yahise ahamagara abantu ba hafi ba Okimu nyine b'inshuti ze. Nibwo rero bahise bamenya ko hashobora kuba harimo ikibazo kandi ikibazo gikomeye, nuko Okimu bajya kumureba basanga ari aho ngaho, bamujyana kwa muganga Kicukiro kuri kirinike. Ariko aba bantu bamuteye ntabwo ari abantu bari bagamije kumwiba cyangwa se kumuha oningi, ntabwo ari ukumukosora wenda ngo bamubwire ngo baramwihanije ngo ntuzongere, kuko abantu bakangana bagira n'amashyari n'urwango. Abantu bafite gahunda yo kumwica bakamukuraho burundu. Ariko hano reka ngiye kubabwira nk'inama wenda dukurikije ibi bya Okimu, nubwo bikiri mu iperereza ntabwo baramenya icyabiteye, ntabwo baramenya abantu bari bo, uko biri kose baraza kubimenya uko bimeze. Ubwo urumva yaratashye amasaha akuze. Ariko nutumirwa n'umuntu nshuti yanjye, ugatumirwa n'umuntu, ugatumirwa n'inshuti yawe, cyangwa ugatumirwa n'umuntu mukorana, cyangwa ugatumirwa n'umuntu wo mu muryango, uzabanze umenye ngo ese uyu muntu ntumiye ko tudasanzwe dusangira, uyu muntu ntumiye ni vipizi, ushyiremo akabazo ko nta kuntu wambwira ngo umuntu aragutumiye urangije ugize ikibazo nyuma. Ubwo ni ukuvuga ngo nagutumira hanyuma noneho ukaza kugira ikibazo umutashye uvuye nyine gusangira n'abo bantu, ukagira ikibazo mu nzira, ujya uvuga uti ese ninde twari turi kumwe, umugambanyi ninde, ungenza ninde. Muri rero ko umuntu mwirwanye, umuntu mwari muri kumwe, umuntu mwasangiye, umuntu mwari muri kumwe aho ngaho ashobora kuba harimo ikibazo. Mbere y'uko rero utumirwa mwabantu mwe, mbere y'uko umuntu agutumira ngo dusangire kwino nsure ibintu nk'ibyo, ujye ubanza ushyiremo akabazo, ujye ubanza ubitekerezeho, ukaraga ubwonko, ubanza ubitekerezeho neza ko abantu babaye babi, abantu ni abagome, abantu babaye abicanyi, abantu bari kwica nta mikino, abantu bari kwica. Ibaze kuvutsa umusore ungana gutya ubuzima, se niyo mwagira n'ikibazo koko byaba byiza koko kwikuraho umuntu ukavuga uti umuntu ndashaka ko apfa akava mu mubiri, atari wamuhaye umwuka ahumeka, si wamuhaye ubuzima, si wamuhaye. Mw'abantu mwe mwagabanyije ibintu by'imitima mibi, kuko twese turi kuri iyi si, twese ko tuzagenda, twese ko turi abashyitsi, ukareka kwishyiraho amaraso uzabazwa ku munsi w'imperuka. Ati si uyu muntu wamwiciye iki ko atari wamuremye? Uzi kwica umuntu, uzi gukora amaraso. Abantu mwige karate, noneho mujye mubasha kwirwanaho mu gihe mwatewe. Ikindi noneho mujye namugira akantu mugendana, ntazayahire umuntu ugendana imbokoboko, kuko ishyamba ntabwo ari ryarindi, ntabwo ishyamba ari ryeru. Jya ugendana ikintu cyo kwitabara. Ikindi mukore siporo, mwige karate, byakomeye. Ariko ntutere, ahubwo nuterwa umenye uburyo ugira gute witabara. Naho bitari ibi rwose sigiye kubabeshya, ibintu byakomeye. Abantu bari kwicana biteye n'ubwoba. Noneho wibaza mu gihugu gitoya nka kuriya, uzi neza ko ikintu cyose ushobora gukora kiri bumenyekane, warangiza ugafata umuntu ukamwica. Ariko bibaye nawe ari umunyeshyari, agira ishyari, nabyo ntabwo byaba ari byiza. Ugira ishyari mugenzi wawe ukavuga uti 3D TV Rwanda ya Mike ngombe nyihirike mpaka, aricyo akoze cyose.